Booty on the beat. Gaha, reka tugasenga ko twabyutse ntidusenga. Senga wenyine, Imana irakumva. Ganga, ibuka ko abishyize hamwe Imana ibasanga, ureke dusenge. Senga nye, ndasenga mu kanya, ndamukanya umutwe. Gaha, wibuka ko twabyutse ntidusenge, ureke dusenge. Usenze wenyine ntabwo yabura kukumva ngo ni uko tutasenganye. Ibyiza yagukoreye, reka dusenge. Ntabwo mpakanye ko itabinkoreye, ahubwo nawe ko ibyo yagukoreye usenga undeke. Kuva hakiri imitezi, urabizi ko twihaye intego yo kujya dusengera hamwe. Anuka imitezi, kuki usigaye ukankoreshaho cyane? Ngaha ntari ibisenga. Turasengera hamwe, ntabwo nsenga njyenyine. Ngaho tangira usenge. Mana yanjye, waramutse neza, igitondo cyiza n'umunsi mwiza. Mana yacu, aho mu ijuru wanyweye icyayi? Mana, reka twizere ko umeze neza, unafashe utwa mu gitondo. Mana, dufite amatsiko y'umunsi tuzaba twarapfuye. Maze tukajya tubyuka dusangira agacyayi. Mana yacu, urabizi ukuntu nzi guteka neza, nzajya mbyuka mutekera agacyayi. Mana, nanjye umuhungu wawe Mubaraka, uzi ukuntu nzi gufura neza, nzaza nkufurira imyenda yose. Mana, ndagushimira kuba undi munsi mushya mu buzima bwawe. Nzi neza ko uri muri njye Mana, utandi murabizi ndi igipama. Mana, n'ibyo nkora byiza ni wowe mbikesha. Mana, ndagusaba imbabazi kuko urabizi ari igihe mbyuka nitarasiriza simpa agaciro kuba ndamutse. Turamutse amahoro ni ukubera urukundo rwawe n'ubuntu bwawe. Turagushimira kuba nta nkuru mbi turumva ku bacu, ubu nabo twizeye ko baramutse amahoro. Shimira kuba Gahanga yarakize imitezi yararaga anukira, none habwa icyubahiro ntagakinuka. Mana, nubwo avuze ko nanukaga nkumva birambabaje, ariko nibyo, habwa icyubahiro kuba nakinukira cyangwa ngo ninukire. Mana, habwa icyubahiro ku bw'ibyiza waduhaye. Mana, habwa icyubahiro kubw'ubuzima buzima waduhaye. Mana yacu nziza, urabizi neza ko tuzapfa. Ntabwo tuzi igihe tuzapfira, ariko twizeye ko tuzapfa none. Mana, turi kugusaba kuduha umugisha mu gihe tutarapfa, ni wowe twizeye ko waduhindurira amateka. Turagusaba kuduha ibidukwiye, kandi Mana, nubiduha tuzabyiratane, ahubwo tuzibuke aho twavuye maze tugushime. Tubere igisubizo abandi nkatwe. Mana, urabizi neza Gahanga yabonye amafaranga akayamarira mu ndaya, ndagusaba kuduha umugisha no kumuhindura. Mana, nuzaba umaze kuduha umugisha uzampindurire Mubaraka, urabizi agira ikigare kibi. Mana, tugushimiye ko utwumvishe. Amena. Booty on the beat. Urasoza gukubura? Ntabwo ndarangiza, wowe wasoje gutegura muri salo? Yego, nasoje, ahubwo niwe uri buteke. Ntabwo ari njye urateka, ntabwo ndi buteke ibiryo nararya. Iki se utari buteke kandi uzi ko dukunda ibiryo wateka? Ntabwo uba ushaka kwiga guteka, uzabimenya ute muraneka? Abizi neza ko neka ibiryo mukanga kubirya tukabimena, uba ushaka ko mara neka ibyo kumena. Tutanga kubiryo, wowe dutekera umunyu ungana kuriya, turi inkware. Mpamvu mba nshaka ko ari wowe uteka, kuko nanjye neka ibiryo nshaka kubirya bikananira. Uri buteke ibyawe, mama ari buze atinze, nanjye ngiye kujya kureba intare iri ku rutare nkomokaho. Sindi bubashe kwisangiza mudahari, ubwo wowe uteka haracyari amagi. Hasigaye atanu, ariko wateka uturyo dukenze ritaza kukwica. Kumva guteka ibiryo byanjye nyine binteye ubunebwe, ahubwo ninsonza utwo duti dusigaye ndaza kudutekamo umureti. Uze kureba n'amafaranga mugatiri wa ruguru umugati. Iyo telefone se iri gusona? Niyange, reka ndebe umuntu umpamagara. Alo? Usanze ari nde wari uguhamagaye? Imutoni wari umpamagaye. Kanyuhu. Undi wigeze kuzana na Karara mama yagiye mu nama. Ya ndaya niyo uri kuvuga? Yego, niwe ndi kuvuga. None se araguhamagara ku iyo nimero zawe? Ibyo wazimuhaye. Zimuhaye igare. Nagiye murarana nabyutse nzimuha. None se warazimwatse ngo uzimaze iki? Ushaka kujya umuteza imbere? Yarambwiye ko agiye kuza kunsura kubera ko muri aba mudahari ndatamuteza imbere. Singiye kureka uburaya, none ushaka guteza imbere indaya.